Niyitegeka Mukarugira Juliana. Igice cya kabiri cy'inkuru yandirimbiye Dativa. Mu nkuru y'ubushize twayicumbitse mama asabye kuzatahana uruhinja rwanjye Bambe kuko yabonaga neza ko intege nke z'umubiri zitazatuma murera ngo mukuze. Kubyemera birangora, ariko ngeze aho nsanga nimugumana tuzapfa twembi cyangwa se nkagenda nkamusiga. Ndekura Bambe ajyana na nyirakuru, ndababara nsigara nsa n'umwiraburiye. Agahinda karanyica ariko ngahozwa nuko umwana wanjye arerwa n'umubyeyi umukunda ntacyo azaba cyangwa ngo abure. Gukorana n'uwampemukiye byahoraga ari ikigeragezo kuri jye cya buri munsi. Natekerezaga gusezera ngo nshaka akazi ahandi, ngasanga mpembwa neza cyane ntashobora kwikura amata mu kanwa. Usibye ko no kukabona byagendaga biba ingumi. Ariko Imana ni igitangaza. Mama yageranye Bambe mu rugo, amushyira ku ibere. Umwana yarakuriye igituza kiritabira kirizihirwa, maze amashereka si ukuboneka aronka arahagaranaga, arakuyengera. Bwari ubwa mbere numva ibintu nk'ibyo. Ntaho nari narabibonye. Abakuru baje kumbwira ko umubyeyi wabyaye ashobora konsa igihe icyo ari cyo cyose. Umwana apfa kwemera agakurura gusa, ahasigaye umubiri ukumva icyo usabwa ugatanga igisubizo. Namaze amezi 3 ntekereza uruhinja rwanjye buri kanya buri munsi. Undeba yabonaga maze gusubirana no gukomera, nuko ntega imodoka njya gusura iwacu, ariko nshishikajwe cyane no kongera kwiterurira umwana. Mama shenge, itama ryari itama, ibuno ryari ibuno wa mugani. Bambe yarateye imbabazi Bambe we. Yari igisekeramwanzi, maze akarushaho kuryohera ijisho, agasusurutsa umutima w'umubyeyi wamugiriye ku gisi. Byarabonekaga ko aguwe neza. Marana icyumweru nawe nabo, abavandimwe banjye bari bazi ko Bambe ari uwa mama wacu. Yewe n'umubyeyi wanjye dukomeza kwitwararika ngo tutazagira icyo duhingutsa. Amahirwe twagiraga nuko mu gucika iwacu umugabo wa mama wacu yari yarahaciye n'abana be. Ngaruka ku icumbi nkomeza gukora. Bambe akura nk'umwungu, akura yita nyirakuru mama, birababera bombi. Nabyumva nkagira akantu, ariko nta n'utakagira. Nkomeza kwibera umukobwa mu maso ya rubanda. Maze nk'imyaka 3 mbyaye, batangira kutubwira ko amafaranga y'umushinga arimo gushira. Ntibyatinda ndetse urahagarara. Abazungu twakoranaga batubera imfura, bakajya batubwira aho imishinga ishaka abakozi iherereye. Ngira amahirwe nza kubona akazi mu mushinga wa Croix Rouge njya gukorera mu majyaruguru y'u Rwanda. Narirebaga ngasanga narahinduye imico nkaba undi muntu. Nagiraga uwo mpura nawe, maze ikintu cya mbere kiza mu bwenge kikaba ari uko atagomba kumenya ko mfite umwana. Nkavuga make ashoboka, kibohera mu rugo sinsura abantu, sintaha amakwe, ugasanga bamenye ari bake cyane. Najyaga ku kazi karangira ngataha, ejo n'ejo bundi bikabuko. Bambe nawe akomeza gukura, nkamusura akanyita tante, simbyemere, ariko ibanga riragenda ribibanga. Umukobwa twakoranaga aza gupfusha umubyeyi turamutabara. Tuvuye kwirimba ingera mu rugo mu banyuma. Mu gihe cyo gukaraba, abantu bicara uko bashatse, mbese bakajya bicara hari umwanya. Mu gihe nkiraranganya amaso ngo mpitemo aheza hadashobora kumenesha ibanga, mbona umugabo undembuza. Mwima amaso ariko ahita ahaguruka, araza mfata akaboko ati ngwino wicare. Sinari kwanga n'amaso yandebaga, kandi sinari gukomeza guhagarara, nuko ndagenda ndicara. Mfite ubwoba ko hari aho nzi. Aza kunyibwira bidatinze, menya ko afite farumasi, kandi ko hari ibikoresho ajya azanira Croix Rouge. Ambaza izina ndarimubwira, ambwira ko yarasanzwe ambona, menya ko nawe yitwa Bosiko. Uhera ubwo yajya aza aho dukorera, akabaza ko mpari, akansuhuza. Najyaga mu mujyi rimwe na rimwe tugakubitana, akabugwa ntahana akanantwaza utuntu nabaga naguze, akatuntwaza mu modoka ye. Nuko rimwe na rimwe aza kumbaza ati, iyo umuntu akurebye mu maso n'ingendo, yisobanurira ko wahuye n'ibintu bikomeye mu buzima bwawe. Ndabeshya? Ndamusubiza nti, ibikomeye nahuye nabyo ni nk'ibyo abantu benshi bahura nabyo. Hirya no hino imfubyi ntizibarika. Nanjye napfushije data ndi muto cyane. Ati byaragukomerekeje ni ikintu kigaragara. Arangije atumbira imbere ye, yaceceka akanya gato, maze akomeza agira ati, ibisa birasabirana si gusa. Nanjye ubuzima ntibwanyoroheye. Iyi si iratugora, ariko ikagira abo yigirizaho nkana.
nanjye mbarimo. Abimbwiye atyo numva ndamubabariye, ntarumva n'icyatumye asharirirwa n'ubuzima. Ariko mwima umutima wanjye, mwima n'ururimi, mpindura ibyo twavugaga. Akajya aza kundeba kenshi akantumira iwe, nkanga nkabona impamvu zifatika n'izidafatika, ariko nkamuhakanira. Ntiyarambirwa. Rimwe aza kunsaba kuzamuherekeza agiye i Goma ngo kugurira umukecuru w'igitenge. Noneho nkazamuhitiramo ibara ryiza atamenya ari umugabo. Aho yaranjishe, nanirwa kumuhakanira. Umubyeyi ni nkundi, wabona nari kuzahasanga ibitenge byiza nanjye nkagurira mama. Duhaguruka mu gitondo ari kuwa gatandatu, tugenda tuganira. Yari umusore ucisha make, udahubuka kandi uha buri wese agaciro. Ntiyari wa wundi mumarana akanya na kanzinya, maze mugatandukana amatwi yashyushye, kubera kududubiza wenyine yakuzibye umunwa. Yari umwe udafata ibiganiro nk'ibyivugo. Yari azi no gutega ugutwi. Aranyubaha ndabibona. Nk'urugero rumwe gusa, nari nambaye ikanzu itari ngufi, ariko kandi itari igiteyiteyi cyari cyaravuye ku murongo. Nuko najya kurira imodoka ngo nicare, nkabona arebye hirya ntabaye nka babandi wagira ngo baba banyotewe no kubona kure y'umwenda. Ni koko, umubaji w'imitima n'umuhanzi w'imyitwarire ntabwo yayiringanije. Umenya bose ko yabaho atarigeze aririmba dative. Nza kwemera mbwira agahinda ke, menya ko yasabye umukobwa agakwa bakandikwa bagatebutsa. Hanyuma akamuha imishandiko y'amafaranga ngo yitegure ubukwe. Hashira iminsi atamubona, agiye kumva yumva bamubwira ko nyamukobwa yambutse ngo asigaye yibera mu gihugu cy'igituranyi. Agombe kuba yaramukundaga. Yabivugaga amarira amubunga mu maso. Ndamwumva sinamubwira ibyanjye, turakomeza. Ibitenge byiza turabibona turataha. Fata n'icyo uzashyira mama. Nshatse gukora mu isakoshi ngo nishyure, bose ko aranga nanjye ndanangira. Mubwira ko nakishyura ntagifata. Nuko bigeze aho ndariha turataha. Tugeze ku Gisenyi tujya kurya muri resitora. Arambwira ati, data yagombaga kuba yaranyise mutarambirwa. Sinzaheba nubwo mbona usa n'ushaka kungendera kure. Nari nzi ko gukunda byarangiye umunsi urukundo runsiga ino rukambuka umupaka. Ariko naribeshyaga. Amarira narize icyo gihe, nasanze ari ayo kwicuza ikitagarurwa. Yari ay'umujinya mbuze uko ngira. Yavuraga igihe nataye. Si uko nari maze kubura urukundo, kuko nari narangije kwisobanurira ko atigeze arugira. Burya ubuntu butagaruka ntacyo bumaze. Umunyarwanda yita umwana we mpanguhe, bivuze byinshi. Urukundo rw'icyerekezo kimwe cyangwa rurimo uburyarya ntirukabeho. Si urukundo ni ikiburazina. Odeta nawe muratandukanye. We yari zana, sinari kuzapfa muhagije. Kabishywa agiye. Wowe sinzi ko hari icyo uzapfa wakiriye kizanturukaho. Nyamara ibiramambu ugira neza ukagira ubuntu. Amaso yawe arabinyereka. Araceceka ndamubura. Sinakoma sinakorora. Yageze aho n'ikiniga cyinshi aravuga ati, nkundira unyemerere kuzampoza amarira, uzampe kongera kugira ubwunyunyu bw'ubuzima. Ngirira ubuntu ureke ngukunde mukobwa mwiza. Singusezeranya zahabu, diyama cyangwa se ibindi bishashagirana, dore tubisize iyo tuvuye muri Kongo. Ariko tuzabana mu rukundo no mu kuri, mu bwubahane n'ubumuntu. Niwishima ugatera akabyino nzacinya akadiho. Nubabara cyangwa nukomereka, nzihutira kuhaba no kukubwira nti mpore. Niba ucya nkureba nzakubwira ntigira amahoro n'amahirwe ndetse n'umugisha. Nibwira undeba unyifurize kuramuka. Nuko twitetere kandi twihoranire inseko. Sinzi uko byari byangendekeye. Iyo kwa kwihagararaho, bwa bushongore, bwa bukaka, byose byari byabaye nk'ibisusa bikubiswe n'umuriro. Numvaga mfite imbeho yanseseye mu magufa, naratengurwaga. Nahindaga umushyitsi nkomanganya amenyo nananiwe kwifata. Bose ko yarabibonye afata ikiganza aragikomeza. Ndaceceka biratinda, mpinduka ikiragi. Umutima uratera numva ngiye kwahagira. Se mama byaterwaga n'iki? Byaturukaga se ku cyasha kidasibangana cyambuzaga kuzongera gukundwa? Burya urukundo turwibeshyaho ga. Ntabwo ari ibishara n'ibishashagirana.
si ibibombogotana n'ibibomborekana, si indirimbo, si imivugo, si imitoma. Urukundo ni nk'akayaga koroshye, urutagira impiza turusanga mu byoroheje n'ibiciye bugufi. Bosiko ntiyampaye amaturo, ntiyambaye ibihenze aje kundeba, ntiyahinduye ingendo n'indoro, ntiyandirimbiye. Ariko amagambo yaherekejwe no kwicisha bugufi yinjiriye mu matwi, arankwiragira mu musokoro. Ndaceceka arandeba, mbura icyo mubwira. Kumugaragariza ko mfite umwana ntibyari kugira ingaruka kuri jye gusa. Ahanini, ingaruka zari kuba kuri mama. Kuvukisha ikinyendaro, maze ugahishira ubwo bukozi bw'ibibi, ukagerekaho no kubeshya, ugasenga kandi ugakomeza kuririmbira Imana. Nsanga Bosiko ntari bumuhingukirize ko nabyaye. Urukundo yansabaga ndumwemerera mu magambo makeya ngira nti, yego ngira nkugire nukunda ndushe. Numvaga nkunze Bosiko kandi bimpaye amahoro. Ikiganza cyanjye kiguma muke, murebye mu maso mbona aramwaye abuze icyo avuga, arushaho kunyura. Dutangira ubwo tubonana kenshi, ajya kunyereka iwabo nanjye mujyana iwacu. Igihe kiragera barasaba barakwa, turarangwa turashyingirwa. Cyakora nkomeza kugira ubwoba bwo kuzahura n'umuntu uzi ibyitwita ryanjye ndi kumwe na Bosiko. Guhorana ikidodo si agasani, umutima wicara gusimbagurika, agakomye kose nkibwira ntikarabaye. Nakomezaga ariko kwibaza byinshi, cyane cyane uko byari kugendekera Bambe mu gihe mama yari kuramuka akenyutse. Namaze gushyingirwa, ntegereza gusama inda sinayibona. Umwaka urirenga hatangira undi, biratuyobera. Naribazaga ngasanga ikibazo cyaba kiri ku ruhande rwa Bosiko, kuko jye nari nzi neza ko ntari ingumba, nubwo nari mbizi bucece. Nyuma y'imyaka 3 twagiye kwa muganga, nuko barangije kudupima badushwisuriza ko umugabo wanjye adateze kuzabyara na rimwe. Twarababaye ntawe utabyumva, ariko nongera guhamiriza Bosiko ko kubura abana bitazadutandukanya na rimwe. Ntiyari yarahamagaye ga. Uyu munsi nkuru turayicumbikira hano, tuzakomeza ubutaha. Erega uwarose nabi burinda bucya bibaye impamo. Dore nanone uwabyaye ikinyendaro kitanamwita mama arashatse none abuze ibyara. Yewe we.